Guys, hagize umuntu unyihera akavideo ka Emeride, ko nta na kamwe ndabona. Igihe bahereye bazivuga rwose, hagira umuntu rwose unyihera akavideo ka Emerine, igihe bazivugiye ntako nari nabona. Wenda ahita ambwira mukandira akanyenyeri. Mbega ako ni ukuri, uwampa kamwe yaba ambyaye pe. Icyo ashaka cyose ndakimuha, ariko ampe akavideo kamwe gusa ka Emery. Arabakoze ni ukuri. Wenda uhita umbwira muri telefone yawe mpite nkanda akanyenyeri. God have mercy upon us. Ubundi rwose nanjye uzi ko ntarabona n'imwe man, ariko kumva babivuga gusa ntabyo nzi rwose. Uwakampa yaba mbyaye, ndamuta muremera aka kanya tuvugana.